hari kese jundi twabonye umurwayi wa kuki ko munda birashukundi ko umuntu ashobora kumira ikiko kingana kuriya kuko nicyo abantu benshi bari kwibaza ni ikiko kinini dukoresha mu kurya ntabwo reka kwiko gatwa kisukari ariko kwa ku mubiri wacu urakweduka nyamavu umuntu yitumye ibisohoka mu muntu nk'umusarane umuntu afite constipation cyangwa afite diarrhea ari byo nokuntu aho umusarane usohokera hangana harakweduka umwana yavutse umutwe we usohoka ukurikije nokuntu hangana aho umwana guri kunyura mu biro kweduka ikikoro cyaramanutse kigera mu gifu no kuva mu birakunda nyine mu gupima mwese mubona ikibazo afite wigitanya ntabwo ari yamwakiriye umurwayi yaje muri service d'urgence CHK hari ikipe yamukurikiranaga y'abaganga babaga irimo muganga mugenzi wanjye twa Dr. Natali ubwo rero umurwayi baramwakiye muri urgence muri service yabo yashiririje imbagwa arangije bakora ifoto kuko babwira ko ameze ikiko babona ikiko mu nda nibuka umwe modoka navuze ati ntabwo ari byo ati ntabwo ari ikiko ahubwo ntabwo ari bya Mr. Bean afata ikiko akakirambika ku ruhu rw'inda cyangwa ishati akifotoza bakajya mu gifumu imbere ndamubwira no kugeza ubu byumva gutyo natanirasa turavugana ndamubwira ok ni ikintu gikomeye kuko mu minsi ishize twagiye dukuramo ibintu byinshi mu bantu baba bameze mu buryo butandukanye ibiceri udufuniko tw'amacupa babiri baherukanye n'umwe ni umwana wameze igiceri nagikuye mu gifu byo ntabwo byari bigoye n'undi musore w'umuhanga wapfundurije icupa rya pirimusi umunwa agapfundikizo kagwayo nyine mu gifu karagenda byari byoroshye ibyo ngibyo ikigo cyari gikomeye kubera ko numva gifite rura ruti umuntu afata arisha kikajya muri rapartine n'ibyimbya nayo itoroshye natari ndamubwira ok ku wa gatanu uzamuzane mu gitondo tugerageze turi kumwe nibyanga muzajya kumubaga mwagikuye bidasabye kabagwa ntabwo bamubaze aho cyaciye kinjira n'aho cyaciye gisohoka n'ubundi endoscopy ni ngombwa twinjira mu kanwa tugaca mu muhogo w'ibiryo buriya umuntu agira imihogo ibiri hari umwuka cyangwa uruhogohogo hakaba n'umuhogo nyine usofaje ucamo ibiryo n'amazi ibyo turya byose bituma umubiri niho tunyura twinjira mu gifu nacyo gifite ibice byacyo bitandukanye ukajya n'agace ka mbere kamara ukakareba uvuga rero naciye muri iyo nzira n'ubundi nsanzwe tunyuramo n'umupira wanyu umupira ufite kamera igenda ifotora ikwereka amafoto ukayareba kuri screen noneho ikaba ifite n'urumuri nyine ariko tugira n'indi ifite n'ubundi bushobozi bwo gushyiramo umwuka kugira ngo wakweduke ubashe kubona neza atajya akantu kihisha wenda hagati mu marinda noneho warangiza nawe umwuka ukaza kuwukuramo niyo usanze hananduye urahoza ufite uburyo ushyiramo amazi ukoza ukayakuramo byose umwuka muri timu wari umeze ute ni situwasiyo umwe arimo ubonye bwa mbere umwuka wari umeze ute hari abo nakoreraga n'undi kumwe hari uyu muganga dukorana twa Dr. Kagame Abel amaze igihe kinini cyane yatangiye kuvura ngira ngo bamwe muri twe tutaranavuka yambwiye ati urumva njye nari mu by'igifu nari mu by'umutima impande yanjye yambwiye ati Eric ngewe kuva nabaho ubwa mbere numvise inkuru y'umuntu wameze ikiko kingana kuriya kuko ikiko nagiye kuyamana hose aza kukireba naje nyisubiza nyiracyo umukecuru nyine arishima avuga ati ikiko cyanjye ntabwo ari ibintu bikunze kubaho cyane muri mu Rwanda nkekeza ko ashobora kuba ya mbere ku byo nzi ngewe ariko muri serivisi yacu ya medicine interne inite yacu yatangiye muri 83 ni ubwa mbere umuntu ameze ikintu tukabasha kugikura mu kingana kuriya nibuka neza nari kumwe n'ikipe dukorana twari dufite umusinziriza yitwa Kibuka Simone tukagira nkagira ikipe y'abaforomo dukorana uwitwa Joshua n'uwitwa Julienne tukagira na ba stagiaire b'abanyeshuri tuba turi kumwe numva twari ikipe nini ikipe y'abantu tuvuge nk'abatandatu aba ari ikipe nini cyane mwamwakiye ari muyihe kondisiyo yari arembye cyane si yataza gufashwa byo ashobora kugira izihe ngaruka yararwaye nyine ko yari yaraye mu bitaro umuntu yaje kwa muganga buriya ntabwo ari kuri banki cyangwa mu kiliziya uwo murwayi twarumwakiriye bamunzane nyine kuri gahunda arimo gukora n'abandi n'abandi araryama ninjiramo ikigo ndakibona ndagerageza hari tekinike dukoresha z'utuntu tumeze nk'imitego y'ifi cyangwa file ukagenda ukambika ikintu ukagikoramo kitagize nsanga ntabwo bikunda kuko file nini twari dufite ifite santimetero enye twashyiragamo ntibikunde kikurumva cyari kirengeje santimetero enye ubwazo muri mu murambararo wacyo muri diyametere biranga turicara n'ikipe neza tugeze ku nta bundi byo twakoresha noneho mpamagara natari ndamugana urabizi hari uburyo burimo gutekereza ngiye gufata igifu nkishyiramo umwuka mwinshi ntihage cyane kiko nkizamu ntihegereze ku rukuta rw'inda ahagana hejuru ko umurwayi aryamye agaramye noneho uce hejuru ushyiramo ikinya gusa turi kuri mukiko cyawe dute ibyo natekerezaga natari araza ariko ahageze numva nabyo ntabwo ari byo numva ashobora kubaga wenda akava kudoda isuku aho dukorera numva ntabwo byaba ari byo ntekereza ko hari ibindi bikoresho dufite muri serivisi yacu nibwo nafashe
ikindi gikoresho cya kabiri ntabwo n'uburete mu Kinyarwanda ni igikoresho dukoresha dusanze tukora kubikoresha mu mara cyane iyo dusanze umuntu afite ibice by'umubiri bishobora kuvamo kanseri ariko bitara kanseri turabikoresha mu gukata n'utuntu dukoresha tumeze nk'umuruturiro abari agatsima kakanyuzamo gakata iyo kanseri cyangwa se rezo yenda kuba kanseri wangiza ukayitwika ukatwika n'utwika ibisha twiyatava ndavuga reka nkafate noneho kiriya kiko nacyo nkinjizamo ubutwe neza ntahari nkinige nkizamure nagizemo kiritambika cyangwa kuzamuka none ubwo umwe mu bafama dukorana umaze igihe kinini muri serivisi usanga ariko buriya washyize ahagana ruguru tukareba ndavuga sasa ni kiriya ruguru kiri bunyerere ati ngenda gifata cyane yewe twashyizemo nyine birako ubwo iyo adatabarwa byashobokaga kumuviramo n'urupfu urupfu yasaga nk'uwarusimbutse kuko urupfu wa mbere agomba kugira ni igihe cyarwaga hano mu muhogo ruguru mu nkanka kamubuza guhumeka urwo rero simbutse kuko abashe kukimira ikindi mu gukimira cyashoboraga kuba cyapfumura umuhogo noneho ibyo mu gifu n'ibyo mu muhogo byose bikajya mu gatuza impande y'umutima n'ibihaha biba byashobora kumwica ni nk'aho yari yarusimbutse urupfu rwa mbere igihe yakimiraga ndavuga icyari gisigaye inzira yari isigaye hepfo ntabwo cyashoboraga naho kumanuka cyatumye kimanuka ubu cyashobora no kumanuka kiva mu gifu kikajya mu mara matoya ariko ibyo ntabwo byashobora kumwica cyashoboraga no kubangamira ibiryo n'ibitambuke amara akifunga bikamuha iminsi ibiri itatu bakakibaga ariko uko byagiye kose ntabwo bagomba kubana nacyo ntabwo byari bushoboke cyagomba kubagwa kigakurwamo gusa byari kuba bigoye binahenze bigoye mu buryo bw'ugomba kubikora bigoye mu buryo bw'icyo agomba kwishyuraho amafaranga binagoye mu buryo bw'iminsi agomba kubana mu bitaro twinjiramo umuhogo cyari cyaramwangije cyane cyari cyagiye n'uwaho ukimanuka cyagiye gikobora kuko gisa nk'aho kushe itwikira umuhogo hejuru cyagiye kiwukoraho nanjye byarantangaje kuko ubundi abandi akenshi iyo badahamagaye ngo umuntu ameze ikintu dusanga byagamye mu muhogo bitabasha kumanuka twavuga ko tukimanuka tukagitura mu gifu kugira ngo ubashe kugikurayo ubuzima bwe bumeze bute ni ukuvuga ngo tumaze gukuramo icyo kiyiko cyageze hano mu kanwa gishaka guhagama ariko ntabwo cyahagamye kubera ari ubunini bwacyo kuko mu kanwa umuntu ahekenye ibiryo byuzuye akanwa akabimera bigakunda akamera intongo nyine bikagenda ubu cyagamye kuko umurwayi uko twatema gukora dutinda ikinya dukoresha mandoscopi ni ikinya tujya dutanga gake gake kino tibiri cyajya kurushamo tukongera ikindi cyabaye nk'igishaka kumushiramo ubwo yumva nyine ikintu umuhogo ashaka kongera kukimira amwongeza ikindi kinya ararekura turajya kuba kiraza ni ukuvuga ngo kimaze kuvamo umuntu neza avuga ati hehe buriya ntikimufumuye ntikimufumuye nanjye urumva nk'umuganga ntabwo nari kugira ngo ryame ntazi ko umuntu akora ameze neza icyo nakoze ni ikintu nanjye nsubiramo njya kureba aho nanyuze hose ntacyo yabaye iyo usanga kibaye abaganga baba bari impande yanjye ubwo akazi kabo kari kabonetse ariko ntabwo ariko byagenze kandi imana ibishimirwe ko byagenze neza mugereranyije nk'aka kazi kose kafashe igihe kingana gite ntabwo byatwaye umwanya munini cyane andoscope undi iminota itatu gukoramo bwa mbere twese kugira ngo tugifate byatwaye n'iminota nk'itanu ariko ntibyakunda tuvamo noneho nibwo twicaye n'ikipe tutatekereza dushobora gukora iki dusubiramo nuvuga amahene byatwaye iminota nka makumyabiri ubwo mwari mwamwakiye igihe cy'iminsi ni ibintu byabaye vuba yari yaje ihageze ku wa gatatu nyine nimugoroba ku wa kane nibwo ngiye bambwiye ko hari umurwayi urumva habayeho kubanza kumufatira amafoto kureba ibizamini by'amaraso ko bimeze neza impyiko kugira ngo nitumusize bitari ikibazo ku wa kane nibwo navuganye na natali ndamubwira oke ejo nzamukorera ubwo wenda dusoza butumwa mwagenera abanyarwanda cyangwa abantu muri rusange kwigengesera ku bintu mwabuze ibyo gupfunduza amacupa umunwa ibyo kumira ibiceri inama mwatanga ni mu kwigengesera impanuka nk'izi ngizi iyo umeze ikintu ni akisida ubugize igihe ukenye ibiryo nabwo wabimera bikakuniga gupfunduza amacupa umunwa ntabwo ari byiza ikindi abana cyane cyane kuko nibo dukunze guhura nabo bagize utwo tubazo abana bamira ibintu byinshi haramira amabuye y'isaha haramira ibyo biceri haramira n'amabuye asanzwe ni byiza ko ibikoresho ubona bifite amarisike menshi bishyira kure hari n'undi ukegeze kumera kano gatwe k'ikaramu urumva biragora cyane harimo n'ubunyobwa yewe n'ubunyobwa rero rugero rukakuzwa nka nk'ibishyimbo ku bantu bakuru kumira ikintu ushaka kukimira kubera ko ubishaka kukimira bijya bibaho cyo ukakimira utabishaka ubishaka aba ari uburwayi bikunze kuba ku barwayi bafite ibibazo byo mu mutwe ariko igihe akisida ibaye umuti ntabwo ari ukujya hari ibintu abantu bakora bakamuha amata bakamuha amakara bagerageza nyine ntabwo ari umuti umuti ahubwo ni ukumujyana kwa muganga ukamujyana kare ikindi wenda umuntu akabwira n'abaganga bo mu bitaro byo hasi cyane cyane ibigo nderabuzima kuko burya niba abaganga bavura abarwayi benshi kuturusha bafite akamaro gakomeye cyane kumenya kohereza umuntu hakiri kare
kuko kurimo gutinda handi cyakiko kiri cyangwa se ryabuye cyangwa cyagicere cyahagamye mubiri ntago birebera gutyo gusa utanye gushaka kukirwanya hakabyimba n'ibyo bikagora mu buryo bw'ikuru murakoze cyane.